mu rwego rwo kugeza ku bakiriya bacu agashya, akarusho, akandi, akabanga, akanozo n'ibindi bikorwa bya sinajeha entreprise urwibutso. Ubu nawe yabazaniye uburyo bushya bwo gucuruza online shopping. Fungura website yacu ariyo www.sinarwanda.rw. Ujye ku bicuruzwa ushaka wigurire, tubikuzanire iwawe aho waburi hose muri Kigali. Byose ni kuri Nyirangarama, ryoherwa no guhahira aho uri.